Dore ni 200. Genda ushake mu buyobe sha. Ubuyobe bw'iryitanu n'uturagara twa senka. N'uturagara twa senkani. Nubona no gukopa utunyanya sha utuzane sha. Si bya bintu bibaho. Amariye bambeshya mugiye Uganda bataye umuti Uganda. Mwana unyama ga papa. Ya baba we papa aranyica mama yiwe. Papa aranyica we. Papa aranyica we mwana we. Wamena franga ya papa. Papa yaranyica mama yiwe. Papa yaranyica we. Natwe abana dukunda zirimo komedi. Baba we. Mbega inzara iri mu rugo we. Hase papa bayibaza iki koko? Ye baba. Mbega inzara we. Papa inzara irangiye ngiye kukurya pe. None se ko mbona uri kurwana n'imisozi bite byawe sha? Papa mu nda arenda kumeneka pe. None se wabaye iki kandi? Aho se ni papa wazabwiye mama akagaruka ko kazadutekera tukirira. Akagaruka. None se sha ko nakabara gafite ko kwinyorogotora. Ese basi uzambwire gihe mama uzamubwire. Mushakire umugabo ajya mutikura ariko yemere rwose pe ajya azaduhahire turye. We nuhaha na insima. Yewe. Gusimbashije kwinyorogotora. Yashatse ngo abasore ngo asanze ngo abasore bafite agatege. Yewe. Yewe rero ngo ndashaje sha. Hasi undi nushaje urusura rwawe rwarahinduye. Ntacyo reka ruhinduke none se ko nako byarabona ndakubyiruye sha. Urambwira ko papa. Naho wakoze ngo ukure amaboko mu mifuka ahubwo wirirwa yashyize mu mifuka. Papa sinjya gukubeshya yewe n'ubu ndabona kuba muri ubu. Yewe nabyaye imbwa cyakora. Ese undi wowe muri imbwa? Ariko ntacyo by'imbwa yabyaye wose uzabyara wambwa we. Naye nzabyara mbyara imbwa. Twese ubu nuko. Mwana ubu neza kuko inzara yarateye ku buryo njyewe mba nimva nk'umuhanzi nkabona n'umwe n'igiceri cy'ijana koko ibi ntabwo bishoboka wagiyeyo ntabwo nabyemera ngiye gushaka n'umwe ijana basi. Umuryango wose ni ukubimbwa ni ukubyara imbwa. Nakusuye papa tugishe ukuri. Iyo ubona udahahura umuntu w'umugabo wumva nzabaho. Ndi umusaza sha wose wowe umusore ukoze ukora ibiki? Wewe umusore kudahaha. Reka mwike abasaza mwaba mufite n'uburyo mwahahamo. Twagutese ko imbaraga zibe zaradushiranye tuba twarabye kugira ngo muzaducungure mwana. Mwiko mwaryaga ibijumba n'imyumbati ubu buriya busosi wirirwa ungaburira bwatuma koko ngira imbaraga. None se shaka kubona ngo twageze muri vision ngo ni veni. Ngo ni 20 20. Inzara icyo kintu cyumve ko inzara irangiye. None se sha wagira ngo mbigenze gute? Ujya gusoroma umushogoro uteke. Arabihanya nabyo rero narabiriye urusufura rwuze byashyizemo numva cyane inzoka ndikunya. Nanjye nubwo nihagararaho. Biriya bintu biba iby'ibishyimbo biraryana sha biraryana. Ikibazo rero ni ukuntu umuntu anyanyagiza amabyi. Ndarnya muri wese nkanya mu murima nkanya mu muhanda. None se wajya unya mu musarani? Wajya unya mu musarani? Ese kurega aho bigufatiye urita uhurutira urangaye watubita hasi. Oh ubwo warwaka kanzu. Nta kajipo sa. None se ubu koko hano mafite ubuceri deza. Ufite ute? Ubuceri deza buramara iki koko? Ahubwo se hari mu nzu gumenye ko harimo ubugari twashakamo utuntu tw'udusosi. Aha. Harya hari agafu sha. Hari agafu warayuraje. Iyo hari akantu usukaraye. Yo. Ariko rero yaburaye. Yewe zimaze kubineja nta mbaraga nyifite. Dore ubu ufite mwangahe? Dore ni 200. Genda ushake mu buyobe sha. Ubuyobe bw'iryitanu n'uturagara twa senkani. N'uturagara twa senkani. Nubona no gukopa utunyanya sha utuzane sha. Nimba nubikora ndabikora. Nzarangije kata nubura ko umuntu arya rega. Tebuka ugira uze ufurugute nanjye ngire uburyo njya mu kazi. Nari reka nirukanka. Shamana yanjye ninjye wabyaye ye ubanza narabwaguye. Tumiwe. Tumiwe. Isi ni mibi se birashira, isi ni mibi byose bigenda tubireba. Ariko se mwana ubu neza kuko mbure numena senkani koko. Ibintu birakwiye kuko umuntu nkanjye. Mbonye umuntu noneho. Mbonye umuntu. Salama mwana. Salama mwana. Bimeze bite se? Bimeze neza hano nyine mba nibereye hano. None se iki kiboro? Kunyana baba ngo cyangwa umuziki? Ni gembi ni gitari mwana. Ni gitari? Iyi ngiyo mu muziki wa dance. Cyangwa umuziki w'ungu. Ufite ibiceri se ngo ugiye ngucurange? Ibiceri. Yambwira ni ibiceri. Ibiceri afite amasenga se wafata. Wowe upfa kuba ari amafaranga arabara. Weze n'amafaranga. Wowe ntamo. We ntamo nari mwana. We ntamo nari. Aya ngaya ndayabika. Iby'ubunyobwa kamembiri. Banza unyere umuziki mwana. Mubite umuziki wa dance. Uretse wumve. Biriya bibaho. Ambariye bambeshya ngo ugiye Uganda bataye i Buganda. Wewe na mwana na mwana na wundi ibya papa yako muziki we wanje mwana wewe mwana wewe na mwana wewe. Bajyaga bambwira ko bavayo bazana ivari ubundi wowe Imana irabaca manywa ya kukamba. Yangwize kuri aho ubaheye mwana ubaheye. Je mu rugo ni hariya ushaka wacu usanga hariya nyine. Wana mwana se amafaranga nyine. We na mwana we na. Yani amafaranga se ngiye ngomeze ngucurange. Hanze nema kapera na ndagwa nandi. Ama Imana urayifite. Je mfite Imana. Yo bana imihanda twirirwa hano turi gusasa. Ye dushaka ubuzima. Ya nkahura n'abacama bakaba amafaranga nimba uyafite yazane. Nkorera amafaranga papa. Zana amafaranga. Zana amafaranga wowe tugende. Mwana nawe uri murambeshya zana amafaranga. Mwana ngo ngukuta amagune. Nayo ngade safari amaye ngo kugura ubunyobwa. Wase imyuka ishize urumva. Nese imyuka ishize udesa. Nari bisa sawa mwana. Oya najya gushaka indi myuka mwana ese. Nese indi myuka kandi amafaranga nyaguhaye yose narika. Kandi se ko imyuka nyine izana n'amafaranga. Ngaho nyine ndirimba ya myuka ya desi ngwa desi se. Reka noneho ite gutemana kandi. Namara kandi mwana twinone amafaranga se. Ariko uraza kuyasubiza. Nese nakuyasubiza se ko mwana. Ndayagusubiza. Nese sinaguhaye. Urasubiza umuziki wanjye ntabwo nakuririmbiye. Ntabwo nakuririmbiye. Nanjye sinicanga kandi noneho sawa. Kumana papa yanjye. Je nta kintu ufana n'abana b'imihanda. Je n'umwana w'imihanda wiringa wiringa. Nese gitari rwose basi magitari. Gitari. Inguza amafaranga igura. Sawa. Nanjye mbonye ayo tuyobe. Papa ngo nambwa ngo nanjye mbonye ayo tuyobe. Mwana unyobwa bwa papa. Ya baba we papa aranyica mama yiwe. Papa aranyica we. Cya kintu noneho kiri kurira kibaye ikira. Papa aranyica we mwana we. Wambaye amafaranga ya papa. Papa yaranyica mama yiwe. Papa aranyica we. Reba ibyo kirimo ra. Amafaranga ya papa yiwe. Amafaranga ya papa yiwe. Urwo rusaku ufite ni urw'iki? Amafaranga ya papa yiwe. Ese agiye he? Amafaranga ya papa yiwe. Agiye he nyine? Ubwo amafaranga hasi yashize. Amafaranga ya papa yiwe. Nyine agiye he? Mbwira agiye wowe. Muri bwari muranguzi papa yiwe none arapfa waranyica we. Noneho abasazi b'iyi ajya. Ubu se aguhaye amafaranga ngo ujya guhaha none se yashize. Iki cyama kirancurangiye ndajya none kiratwaye. Uragucangira urayamuha none ubwo se urumva nta bwanjye ufite. Mwana nta kintu uvugana n'injiji nkamwe pe nimba uzi kuyatanga. Nimba uzi kuyatanga. Uguriza desa se agiye kumaze kuyatanga kucurangira agiye bacurangiye. Mwana nimba uzi kuyatanze nyine kenyera nyine sa kwica nta kintu nakumarira. Isa nyira kwije nta kintu nakumarira pe isa kwica nyine nta kundi nakumarira. Ariko mwana we amafaranga ya papa yiwe. Jyanza kwica nyine. Amafaranga ya papa yiwe. Amafaranga ya papa yaranyica we. No. Maze no gusaza imbere nagendeye. Ubu kwanuze kwa Karoli sindagira. Ariko usuba iki cyana kuko imbere cyagendeye. Ubu bunyobwa yabutobeye mu nzira arabuhekenya. Yabunywe yaburigaze byagenze. Reka nicume ngere imbere ariko inkoni iramushiriraho. Reka ye. Niko cha. Bimeze bite? Sawa musaza. Iyo utaho nuvuga bana bikigize uko nani kinyabupfura bankubwirisha. Mwiriwe. Komere musaza. Nagize ibyago. Ibyago? Wapfushije se muzehe? Oya ntabwo napfushije bana. None se kutapfushije byagenze ute musaza? Cha umva mwana we. Dore mfite urwana hariya rwarananiye rugiye kuzandumbira nka nyina. Na nyina yarifashe aragenda ngo ntago nyinyorogotora ngo nakabaraga nyigira ngo yagiye gushaka abasore. Dore icyo cyana nacyo nagihaye amafaranga ngo kiye gushaka ubuyobe mu rugo hari akanusu k'ubugari dore ngiye ntago nyibasha. Aho se icyo mbonye kirimo kirarira hariya hirya ngo cyayahaye umuntu acuranga. Cyase mwana wanjye wo mumira busa ubwo arimo arajya aho ngaho uyibagije ibihe bibi turimo mu iyi minsi sha. Kandi wasanga ari n'umuntu arutukugura. Yewe byihorere dore natwatse ejo bundi umugabo bita Karori aratungoboka yarangurenga agacupa. Dore mu iyi minsi ubu turi kurya ibibabi by'ibishyimbo ngo bimwe bita umushogoro sha. Cyana cyawe rero dore kirayatanze n'ubundi byayo ibyo bibabi by'ibishyimbo n'ubundi biraza kubica. Uramenye ibyo uri kumbwira biba ari byo. Cyayaye wa muhungu acuruza cyangwa yaguye. Umva sha. Reka mujye ngende. Yajyanye rwose mwereka. Oya buretse kiriya cyana cyawe ugihabura. Oya sanga ari byo mwereka. Reka sanga ari byo uramba. Papa yiwe. Papa yiwe aranyije we. Nanjye nzari ranyije ariko amafaranga ya papa yarakora cyane we. Amafaranga ya papa yiwe. Ariko se sha. Amafaranga. Uri murarira bigenze. Ntabwo uzi ibyabaye. Ninde yapfuye? Ninde yapfuye? Papa. Bigenze bite? Y'amafaranga yawe. Iki? Y'amafaranga yawe. Ibi ntabwo mbyumva. Ibi ntabwo mbyumva ibyo umbwira ntumbwire ko ari amafaranga yataye. Dore ubuzima bwanjye niho bwari buri. Ari amafaranga yawe ja. None se bigenze bite? Nsobanurira. Amafaranga yawe papa uyangana mbabarira pe. Oya bigenze bite? Bigenze bite? Y'amafaranga yawe. Ariko mana bega kubyara nabi we. Papa bose pasi yawe kubeshya mbabarira. Aya marira ngo nziza azagukoraho wa mwana we. None se ni njye uzanarize. Wayakarize wayakoresheje iki wayariye cyangwa? None nzi ko ngiye kwinywera agasozi. Agasozi iki agasozi iki agasozi iki. Ntabwo uzi ibyabaye papa. Oya ndibaza agasozi iki we k'amafaranga ubwo wayataye. Amafaranga yawe we. Wayagize iki utari kumbwira ariko. Ni ngomba. Mbwira nca amafaranga njyewe uburyo. Dore naje nziba nijya agatsima nari narangije kukavuga. Iyo tugiye tukarumanga basi. Tukarumanga ibiti. Zana ubunyobwa. Ubunyobwa se buravuye papa. Fashe ino nkoni sha. Iki? Fashe ino nkoni. Njyewe ubu ndimo ndipfira rwose. Uretse basi manda mbikubwire. Byagenze bite nyine? Dore ukuntu byagenze papayi. Naje mwanikije amahanga kirimo kiracuranga. Acuranga umuduriste cyangwa n'iningiri cyangwa n'isafuriya. Ni cya ivoto n'amateleviziyo bimwe bifite imirya itandatu. Bimwe bakubita gutyo uku nguku. Nuko rero ubu ngubu birangije. Aracurangira mbona yamuhaye yose pe ntabwo yanasubije. Ubwo ntiwasanga wayahaye wa mucuranzi. Niwe. Yesu we. Y'amafaranga yawe papa. Urabizi. Yo, ikintu kifashe mu mugongo ta. Ikintu kifashe mu mugongo. Iyo ndapfuye we. Ayo papa papayi we. Papa. Papayi. Papa. Papayi we. Inzara yakwishiriza wera. Papayi. Kuko se wapfuye. Papa wakwanzuka wakanganya ugakanura. Papayi we. Usize muri buno butindi bwo papa. Papayi we. Papa bwa bunyobwa bwabonetse papa. Iki. Bwa bunyobwa bwabonetse sha. Papa nagiye ndeye ko wagaruka. Ngo kuki? Nagiye ndeye ko wazuka. Uri murashuka nkakangongera nkazuka sha. Ubu yikuze ko uzi ko ndi umuzimu nahita nkurya. Nahita nkurya njye wundi umuzimu. Urafata umuntu wapfuka ukamuzura. Papa njyewe nagushaka. Ubunyobwa buri ubunyobwa buri. Nabonye nagiye ndeye ko wakanguka. Ayiwe mise pfa burundu. Papa uragiye nanone. Nanjye ndipfira ntabwo wasiga muri ubu bukene twese turapfana we. Yesu.